Reka mabwiza ukuri hano hantu hagiye guhira rimbwe igwa media mambo fipi nje banyita Rocky abanzi nako bangiriranya abamenye nako bacudikanyaho wundi mu byorezo banyita Rocky 19 agasobanuye bagashyize kuri buffet Rocky naba ndi inyama bivuze ngo abahagaze no mukobwa ugomba kureba neza kutarenza imwe Chakase, ubundi ibintu byo gusobanura iyo tubigezemo nje nica n'amagini bimese bite noneho reka isosi y'umukatejiste tuyimene miki ijiji isosi nyimenye miki ya wa muhungu y'imbogari ngufite dimples mu mugongo ako chakose iriya sosi nyimenye miki Mureke twidagadure mumeze ute ndasuza abakunzi n'abirasi mudukurikiye Igwe Media in a cooperation with X Nation Rock Entertainment ariko urabona ibigo by'ubucuruzi byafatanyemo kugira ngo filimi kugereho Igwe Media ni YouTube channel imeze neza cyane niyo YouTube channel yonyine igeze kugerageza kuba yasatira umwanya Rock Entertainment yo ni YouTube channel yindi iriho unajye umukore subscribe bimeze bite reka naramba bwiza no kuri none dutangire filime none ngiye nana bipakuruye sibyo na muntu wagerageje kuvuga Rocky nabi ngo bimuve neza mvuze ngo iki na urabumva takoze ntambwira ijya sim bimeze bite iyi ni season ya kabiri wivicara ku meza ngaho da Isi ni chama chisa utkwa turu bushisi Bimeza rite Metri nzufu yashe kumina mwa upape Bani mwa ashire Bani mwa gatsiri mukana jura mwa ni nyuma Bime gwa nande Jiwani Jiwani wa ndu ambu ya kadofura mwa na hiri jareko Nasi maji Isi ni chama chi Kuchina kwa mbibu se metri nzufu Autkwa turu bushisi Do Ma Jendi iri jaburo Urumu kuni ichara rite Ubanje kuriyicara arirya he bashano hino twari turi season ya mbere tujye kuyisoza iyi filme batarayica ngo bashinyagurire n'umurambo wayo hino twari turi na muntu seka gurutse atari do he haruwari kaka fushuru kagabo satura do rimwe biwu do biwu ura mugirimo wite biwu mu kinyarwanda mu cyongereza ni mawashi hey mesabite do ibi byose twagiye tubibona kagabona ngo kagera siwe buna bihita nibwo yakangutse icyo gihe wibuke bari bamwambitse amasutiye mu rwego rwo kugerageza Do kagabo Jiwani wambaye Kadafi mbona bihita ibyo byose yarabibonaga aza kwicara hano arebe bimeze bite narakubwiye ngo bigeze mu gusobanura niciramo n'amagini iyo bigeze mu gutwika do byose twagiye tubibona mbona bihita arareba aba pampe barakubizwa icyo gihe ni season ya mbere tujye kuyisoza izi ni incamake previous run methods of masters of turu mugabo burya somo ubundi bintu bita umugabo ushyitse hey mugabo ushyitse do punch hey ashirira kubitwa nuko kubirege urabe Nuko kuganga cyo kibazo cyawe kavejuru bagakubisa imyuko uyarabibona yagiye bigiye technique ya nyuma y'umusirikare ni ukwiruka ari igendera metre nzufi cyo gihe byose yarabibonye izi ni chama cy'imbibutso twasoreje season ya mbere uyacishene metre rangisha amagara imbaraga z'abakurambere iwabo metre nzufi uka suhina ndikubibutsa hano twari turi
baje bamerezeho n'ico magini cyakivejuru nuko bakiziritse bimeze bite hey yes has has hoya boga rifite dimples mu mugungiri yes mu mutwe meti nzuva mu kubisinosha mu mutwe na wa mupfumu imasisi iyi filime ni ya Igwe Media na impesa ni inyishura nishyurwa neza koko nishyurirwa no kugi wakumva tsatsu kamenye kama faranga iranza ba yamereye igi iranza taya ngangahe abapampi bamenye umushahara uhembwa niho bahera bagusuzugura sha bakate ngangweke nako nako nago membwa nago membwa do cyose twagiye tubibona dukorera merci twagiye tubibona ingorane yacu mu ijuru twagiye tubibona kivejuru cyagukubiti abapampe bose bametera inzovu uje arabibona n'umugambanye abonye ahantu hameze neza ni hajya ni snitch na wafite dimples mu mugongo umusa turi kumwe turi kumwe ufite dimples mu mugongo ufite dimples mu mugongo nyuma y'amezi atandatu bira bintu bibaye ari naho duherukira kureba filime yacu batarayica ngo bashinyagurire n'umurambo wayo hashize amezi atandatu byagenze bite ndagira ngo ukurikire filime witonze barakoreka mbona biyita metere nzuva amaze kumukubita ibuye mu gihorihori nubwo igihorihori kigira iminja metere nzuva agira igihorihori kuko ntagafa kuri uyu mubumbe wacu barakoreka mbona bihita yaje hano akomeza gupanurira cyangwa se akomeza kurindira ahantu master mbona bihita akomeza kurindira metere nzovu bari bamukubitibuye mu gihorihori metere nzovu aracyaryamye nyuma y'amezi atandatu Kenny tuguteye peace production manager hey uyu kureba anabona metere nzovu umaze hafi action director ni cyacu vyejuru bakita kurudi asaha kurino metere nzovu nyuma y'amezi atandatu atangiye kunyeganyega hey mama we nyuma y'amezi atandatu metere nzovu yarakangutse uyu muntu ariko arabanza na medita afite utwandwa two hejuru nkunda batwita parishoke tega amatwi wumve neza wumve metere metere kangutse Imana ishimwe nuko Imana ishimwe Metre Metre kuva ukubita ikintu twa ukajya muri koma maze amezi atandatu yose ndi hano ngutegereje umaze amezi atandatu gutegereje kuva wajya muri koma ndagira ngo ukurikira no mugambo ryagira ikintu kigucika Metre ramureba nk'utacyumva ikinyarwanda kuva yava muri koma sinababwiye ngo filime nyarwanda ni nayisubiza ikuzone muzanerekere Imana ishimwe nuko uri kw'Imana Kuriryinyo hey Robi Are you serious? Uri serious? Umve umuntu babwiye ngo are you serious? Ameze nkaho ndufite dimples mu mugongo ntacyongereza yumva neza nubwo akunda kuvuga amafuti n'imbogo Are you serious? Are you serious? Bisobanuye iki biramucanga dimples mu mugongo? Ah, I take the mudeya. Dore ngo uja biramushabuka. Yeah, yeah, yeah. Yes, in coma. 6 months. Yes, 6 months. I was not in coma. Ntabwo nari ndi muri coma. Kugira ngo umenye ko filime yahindutse n'ibintu bigiye kuryoha kurushaho, metere nzo vagarutse avuga icyongereza. Ati, "Vamo iki?" Narababwiye ngo roki nagaruka. Metere nzovu ati ntabwo nari ndi muri koma It's nightmares Zari ndoto mbi Bya bintu umaze iminsi mureba zari ndoto mbi Buno hari abari buze gukomanta ngo roka ariyemera ngo roka arakabya Utiyemera Unatiyemera Ubundi sano niyemerera niwa ni kwase Banditse Sibyo Nuko dutangiye filime yacu Abantu muvuga ngo ndiyemera mwaretse rubanda tukidagadura Reka bakoreka iminsi ibiri mbere yuko metere nzovu na none ava muri koma Ubundi metere nzovu Biriya bavuga ngo ni koma akavuga ati njyewe nari ndi mu ndoto mbi Byagenze bite Mwandetse Mwaretse rubanda rukidagadura Ko nta hantu ndya na hamwe mu rugo rwabo Barakoreka metere nzovu
yarari hano bakimara kumukubita ibuye ku mutwe yabyumviye mu ndani naho bashyize bandi urabona urwego ibuye ryari ririho bagukubita ku mutwe nkuko binunwa ibinini by'umutwe ukabyumvira mu nda bikabanza guca mu nda bamukubise ibuye mu mutwe do ku cyiciro gikuru cya high five Max uramubona ariko Max the hacker abari gusuzuma ubuzima bwa metero nzovu hehe yiturije ari ku ikoranabuhanga bamwita Maxi ndetse niwe DOP wa mbere ku isi nzi filime zose mwabonye niwe DOP wazo n'abari ku mukamera nta kunino kuri cya cyiciro gikuru gishinzwe kumenya ibyinjiye muri iyi si n'ibyayisohotsemo ni nka nasarega yo muri amerika bayita high five ako rero yaje hano gukora mu ngoto biranga metero nzovu yamaze barakwereka iminsi ibiri mbere y'uko akangukira ariya tumubonye turi ahantu babanje kumunyuza cyangwa se ari naho yari amaze y'amezi atandatu urabona ariko metero nzovu amaraso bayamukuragamo bakamutera imiti za serumu bakagenda bamuvangira bya hato na hato barebe ko bamukangura hari umuntu urega isi ishobora kubura ukabona ko ku isi intayo ikiriho isi tuzuye tuvuyeho ikivejuru isi yaragicanze hanze gushya cyaje kizi ko kije gufashitisha isi kiyageze zicyumiraho hanga gushya yageze ku isi yaramenyereye kunywa amazi ku wundi mubumbe asanga ku isi hari icyo kunywa bita za ngufu za G&S za Red Waragi asanga icyo kunywa cya ingufu Gin Limited ntago yari akimenyereye ku wundi mubumbe biramujabuka akavejuru biragacanga karifuza gusubira iwabo ngo iki ahora yibaza ngo wazashya ryari ku iminsi bite te dimpose mugongo twigore kuramenyo bahora bakura abantu amenyo akeneye kuzamenya umuntu ufite amaraso akomeye ya maraso yamufasha gufungura poto ya poto ishobora kumujyana ku wundi mugabane ni umugabane ni umubumbe ni uwundi mubumbe yaje avaho barakwereka metero nzovu nawe ahari bahora bazana abantu twakwita nk'aho ari za mbeba bakorera ubushakashatsi za gine ya pig ariyo niko bazita bagerageza kuba bari bako bazikora ubushakashatsi amaraso yo bakayatera metero nzovu akaba yava muri iyi komati taperi metero nzovu ari muri komati taperi bimeze bite katururi abo bazanye bose biranga metero nzovu amaze amezi atandatu ari muri koma titaperi ngo akupe bimeze bite katurure filime metero nzovu hararinzwe iki ni ikigo gishinzwe kumenya abanyembaraga zidasanzwe bari kuri iyi si yacu bya bivejuru biba byaturutse iyo hirya byinjira ku isi yacu bafite za radari zibakura kanasa ni akana ugereranije na high five biri muri iyo kontorore ikomeje gusuzuma neza ni bande baza kuri iyi si yacu bimeze bite do maxi haka mwenye six pack zake byose bikontorora DOP wa mbere ku isi n'abindi mubwira baba babishya urabibona ariko tuni ntwaro izi ntwaro zikorwa n'umwana ubirubavu nzaba aha nimero se ninde bakuri bise bite inde ikigo nyine cya high five ukiri niwe ugikuriye n'umwana ubirubavu wize neza zigukora intwaro bise bite katururi barakwereka muri iyo nyubako nanone hari uwageze gutya azana icyo kunywa n'icyo kurya abishyira hano muri ya nzu twabonye n'imitsi imbere ko metero nzovu mbonabita nawe iyo nzu ayirimo yabwiye metero nzovu akibona metero nzovu akangutse ngo amaze amezi atandatu amuhagaze hejuru kumbe dore iminsi ibiri hari inzu bari barimo bivuze ngo mbonabita yabeshye nde yabeshye metero nzovu nakubwiye ngo iyi filime bari barayishe bashinyagurira n'umurambo wayo iyo mageze ibyo bintu ndabikosora ugiye gusobanukirwa filime ni ukomeza gutegwa amatwi namba uno
ngo iki gusobanura se kare byo nize superior bifitiye PhD uri bifirimi witunze ikimenye imenye usarebe na dimples mfite mu mugongo nanubwo shana umuntu wagerageje kuvuga roki nabi bari mugwe neza Na bara na furashinze ahantu na mutaye barahise baza bagafurashinga twigarukiraho kandi nanone nimba ndi kubunara abandi bone muri comment ngo nwe ngo nwe nje wiyo ndi gutwika nta it happens again nanone byunkiye biraba mpfe betere nzofu yanze gukanguka byunkiye biraba master rebe betere nzofu rebe haro yahamagaye hello boss bite boss hello Bite? The constraints persist, or you've managed to find a solution. Strong man. Wapi? In a very weak. Umugabo dufite metero zufurakomeye dukeneye nanone abantu bakomeye kuko abo dufite n'abanyantege nke amagambo we need a strong man dukeneye umuntu ukomeye our men are very weak umugabo twakuyemo amaraso cyangwa se twari dufite hano arurushye cyane na akosemana cuma akosemana cuma umugabo bakuyemo amaraso ngo nta kabaraga yari afite doctor You never don't worry about that. Nimugira ikibazo icyo gihe ikibazo mwari mufite tugifitiye igisubizo. Tugiye kubashakira umuntu turi bukure mu maraso ndetse ukomeye kurushaho metere nzufu turi bukuyakanguka. Izo bakomunikaniramo yego cyuna nawe bari kugerageza kuba bamukuramo amaraso bamwica kugira ngo barebe ko aya maraso yaba akomeye ikivejuru. Baski bagishakira abantu bo kwica kugira ngo kibe ko cyabone umuntu ufite amaraso akomeye ni amaraso ya wa buriya usanga umuntu afite amaraso ya a ya b niki a b aya o na za rezisi niki plus na minus ariko hari abantu bafite amaraso ya wa turi nambu ku mama we akagabo kagiriye ku isi kamaze no kubyimba n'uburyo kagenda banze namureba amaraso y'umuntu ubona ntabwo yangura kuri isi ntabwo yakingura poto ni porte yamukura hano ku isi mujyana mu muryango mushyire hejuru nkwereke sha mushyire hejuru kagabo gasike gafite n'ubwibone fite urebe vayo ibe tik kagabo kura amenyo mama we arayiyaragura umenye we turamaraso kagabo ni indwanyi uriya mugabo kubise uriya mugere ko bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga yahanganye nande Jackie Chan mwarabyiboneye kuri Instagram ye ntabwo ari bya bindi by'ibibeshyo mugabo bamukuramuye amaraso muze kumufrowinga yitwa ikivejuru harya giki ikivejuru official kuri Instagram munibuka gukora subscribe kuri boss inkwa kumaraso turebe ko hari icyahinduka yo urebe witonze bamuzaniye amaraso hari amaraso ategereje y'umuntu ufite imbaraga zidasanzwe cyangwa se umuntu ukomeye ni nk'umuntu wabona amaraso yanjye cyangwa se akabona umunwa wanjye n'ibitekerezo byanjye ukuntu yaba agiye kwaka mugabo son ngo iki mwaransengeye ngo nake muzarekera mugabo tangira kuba yakingura wa muryango wamukora kuri isi kuko ku isi byaramucanze eregano atari iwanyu ntabwo waba ari iwanyu iyo byanzura yamanika umugabo yagerageje kuba yareba ko yakingura yisubirire ku wundi mu bumbe biranga irembo imirabyo irakubitwa akambanze ngo ku maraso ndebe ubundi ngo kiri wabishonda umukara iyo iwanyu byanze ntuzagire ngo ahandi wahajya ukayobora ntibiba bigoye nta muntu uva hantu yica ngo ajya aho yicwa kumbe ko yategereje kuba yakingura irembo hari abishinzwe ku cyiciro gikuru bakita high five kigerageje kuba cyakwinjira kuri iyi si kubangamira isi bahita bibona max bihaka ahita bibona urebe urebe firime witunze baza no kuramitira inzovu nawe bamuteye
andi maraso barenda metere nzovu bya bimeze neza amaraso bateme metere nzovu nanyande bumvisha ubutuwa uri filime urabizi ari igihindutse metere nzovu raka to tarajya kuri hey mama we kumbe mbona bihita ariko mbona bihita amaso yaraka mbona bihita burya nagara umuntu usanzwe amaso mbona bihita yaratse amaraso bateme metere nzovu nanyande Buna bita bishi master master nzufu uyamaze kunywa amaraso arifuza amaraso akomeye amukingura pota akaba yakwisubira kundi mubumbe hano kwisi yamase yasanze bitavamo muri yujya mu ishambo gasanga ishamba rifite intare uza mu gasobanu ugasanga hari muruki abapapere baricwa wa mbere kabiri vunira mu rutuku hey Urebe filime witunze ninde dore umwinineko ashiri uyu niwe muntu wa mbere w'umugambanyi we agendana n'abagenda we agendana n'abagenda warugiye kuva kuri iyi si hano nanjye ku isi naburiye amafaranga wo kundi mu bumbe wanyu buriya nta mafaranga ariyo ngo tujyane kutari mu nsige we ni umugambanyi turabizi ashiri we na Rwanda bugamiyeho ahameze neza nabo bahambereye neza Imbara abagenda barajyana do do funira funira mwi fi hey funira mwi kabanza karya ni foto kama kabanza karya ni foto kakato hey zano musa nimba wanyweye amaraso kuri hari inyungu yirimo nangirikanya nywe nimba uri kurya inzoka na warayirya Ahantu hose akeka inyungu ashire mwamumereye amashyi mu muwakaruru akurino iyo filime witunze uyu we ni nyamukiyo biki ahantu hose akeka ko ameze neza arimanukira bimeze bite narabwiye ngo kugira ngo usimbuke neza bisaba gusubira inyuma twasubiyemo inyuma gake tubanza kumanura aba producer n'aba director muri Hollywood barimo Mr X warugiye mahugurwa kugira ngo iyi season yacu izakomeza imeze neza negashowemo n'amafaranga menshi sibyo rega nimukazangaye gutinda muzangaye iki guhera tu baripa turajyana ku wundi mugabane tu ntago nsiga ku wundi mu bumbi ntago nsiga turajyana shiri Musa niwe ngombwa ndagukubita ngujyana uri umurambo nzakuvurize ku wundi mubumbi ariko ntabwo nsigara kuri iyi si naburiye amafaranga amafaranga ye nafite ba nyirayo hey! Nashire waho kwicwa n'inzara zicwa n'imigeri Musa kivejuru cyo cyabonye ko uyu musore afite gahunda uyu muntu ufite gahunda uramurebuka mwibwira bimeze bite tugere ku cyiciro gikuru cya high five Max the Hacker aracyari gusuzuma ubuzima bwa metere nzufu metere nzufu wongeye kugaruka gusa nk'umutima utera akava muri komati y'itaperi bimeze bite umutima uri gutera utera neza go bahise bahamagara indwanyi bamenye ko ari ikivejuru gisaba gusohoka kuri iyi si bahise bahamagara aba ejenti bo ba mbere badasanzwe bahumura barimo rubangura barimo rubanguki katabirora patino barabiyambashe bagendana intwaro mu mujyi kuko igihugu ntabwo bagikodesha ese agiye kuba iki nakubwiye ngo iyi ni episode ya mbere iyi ni season ya kabiri dore indwanyi zihamagawe hano hantu hagiye gushya bimeze bite hey! Utazacikwa na episode ya kabiri season ya mbere buri cyumweru izajya kugeraho ndetse uzaba uri kumwe na Kimomo abanzi ntabwo bangereranya abamenye ntabwo bacudikanyaho ukeneye kwamamaza kuri iyi season uhamagara ku cyicaro gikuru cy'agasomaniye mu Rwanda bakita Rock Entertainment Imana ibo mugisha ndabakunda cyane mukore subscribe sibyo ariko abantu batadoha subscribe wababwira iki Kadafi mwigenera ntari bisha subscribe ni ubusa muyikora Nubundi niyo mutaduha subscribe ntabwo bizatubuza kunezeza abanyarwanda umuntu utaraduha subscribe amenye ko nijoro narya zahona ni kuri Igwe Media tu